Wabashyira igitsure. Mbikubwiye mu kanya, Kazungu, kuva iyi manda y'inzibacyuho yajyaho, ntirabasha guhemba umushahara. Ukwezi kwa 11 kwararangiye, turi mu kwa 12. Aho kurwana no gushaka umushahara, bakaba barimo bajya kurasa muri abakinnyi. vestiaire kubwira bati: "Mwihangane, Turimo kubashakira amafaranga." Turi kubashakira amafaranga, mwihangane dutsinde iyi match. Uko twatsinze Musanze, Hasigara inyuma cyane. niko dukwiriye gutsinda n'iyi. Dushobora gutsinda Gorilla, ntibarusha abakinnyi beza. Ibyo akabibabwira kuko ni uguhendahenda, ntiwabahembye. Bafite morale, bayitera bitatu. Urajya imbere ya kamera na mikoro, ujye kubakritika ngo ni abakinnyi babi, ngo nta bakinnyi ikipe ifite. Abafite umwanya wa gatanu se n'abakinnyi? Batarahembwa. Oya, njye Ba Yusufu rwose, yanyu ba Yusufu turabanenga, ariko Genda Yusufu yamanitse, ntimuzeho. Yusufu akubwira ko ntarahembwa. Niba ari Ubundi iyo morale ndayikure ko madamu arimo kumpamagara, Ndenzaho. ko madamu arimo kumpamagara ko abana barwaye. Yusufu amusubiza iki? Ni umunyamahanga, umudamu agomba kumwohereza amafaranga. Uri kunenga nta bakinnyi ufite, ari ukuzana umuzungu utazi no gufunga baro, ari Nawe byibaza, uyu munsi nibagutandika, mfite impungenge zanjye. Barati wabonye ko uza ko turabaswa, reka tubikwereke. Perezida wa Rayon Sport, Reka tubikwereke ko turabaswa koko. Kazungu Abdara. Ariko ntabaswa. Abdara amaze iminsi 2, usibye ko niyo mvugo abaswa Yagomba idakwiye mu mupira. kubivuga, ariko Ntikwiye mu mupira. Reka tuvuge ntibashoboye. Abaswa ntikwiye mu mupira. Kazungu wayizanye. Ntikwiye mu mupira. Reka tuvuge ko abaswa ntikwiye mu mupira w'amaguru. Ni Kazungu. Reka tuvuge ko badashoboye, sibyo? Ntabwo Okay, bashoboye. ntibari ku rwego rwa Buriya Karenzi bavuye bakinaga neza. Kandi bateguze hakiri kare. Ikibazo ishobora guhura nacyo noneho, shampiyona ikazajya irangira nteguje Karenzi ngo izagura abakinnyi barenze batanu. Batanu se bakura? Dufate batanu. Perezida yavuze ko bazagura batanu. Batandatu nabo badashoboye bazakomeza gukina. Cyane. Muzamwirebera rero ikizaba. Ni ukuvuga ngo icya mbere, uzanye bari kawu wahaye amafaranga nta Hashize deni. ukwezi Nta deni. ikipe itangaza Reka ko- nkwereke uburyo rero Bamaze kuvuga ibinyoma inshuro 3. Reka nkwereke uburyo Uyu munsi ntaraza. Reka nkwereke uburyo ikipe ishobora gucikamo kabiri. Ariko nawe rero utangiye gukabya. Ntangiye gukabya gute se? Reka mbigusobanurire. Ibinyoma ni iki se? Ibinyoma akabikubwira. Arakubwira ko umutoza ahagera uyu Reka munsi. mbikubwire. Ibinyoma. Uyu munsi None se Perezida wa Budara, Ejo mu Perezida gitondo. Budara arahagera mu gitondo. yabanje kwivugira ko umutoza azareba match ya Bugesera. Ya Bugesera. Iyo ari match ya Bugesera ari gutoza iya Gorilla, ntiyayirebye, bityo ntari butoze match ya Gorilla. Ko muzi ko kuyobora mugira ngo ni ubusa, umutoza ariwe ahubwo ati banyishyure. Kuki perezida avuga ibintu atari siri? Kuki avuga mu itangazamakuru? Bakunda kuvuga Karenzi, bakunda kuvuga. Nyongera icyumweru banyishyure Icyo si amafaranga ikibazo, yanjye. icyo si ikibazo. Icyo nacyo kigiye kuba Icyo ntabwo aricyo kibazo. Icyo ntabwo aricyo kibazo. Nawe wishaka Kuki perezida avuga ibintu wishaka byose kubimereza bijya- ngo bigire ibibazo bikomeye Karenzi, cyane. perezida- Nta byacitse. Perezida bivuze Abantu iki? ntibaramara ibyumweru 3 mu ikipe, utangiye kubashinja Barabimaze. kudahemba, utangiye kubashinja Bashinja ukwezi kwarangiye, ukuri kugeza hagati. No itonde, bashaka amafaranga. Icyo mbaza. Bakeneye miliyoni 300, bazikure. Nemera ko bishoboka. Hari aho bazisanga Nemera ko ziteretse. bishoboka. Oya. Ahubwo irenge Kazumfasha Karenzi. kubapima. Nemera ko bishoboka ko Aya mazina ashobora ushobora kuzagira kugira muri amakuru atuzuye, kuko indege nyine ziragora, umuntu avuye hanze. Kuki ujya kuri radiyo umunsi umwe ngo azaza ejo, ugaperezida itariki ejo, ukongera ngo azaza ejo bundi? Kuki perezida avuga ibintu atari sûr? Ni itegeko kuvuga? Wavuze ko umutoza ari hafi kuza, ni itegeko guperezida amatariki? Ariko Ntabwo ari itegeko. Oya. Erega ko yavuze byari itegeko kubivuga? Lorenzo, Ntabwo byari itegeko. Communication. Udafite icyo kuvuga ntabwo ubivuga. Communication ni ngombwa. Ntabwo ko umunyamakuru. Abafana b'ikipe barabizi ko nta mutoza ifite. Communication. Agomba kubamenyesha, iyi ni ikipe y'abafana. Communication yo ku makipe Bakobwa ya ati Rayon Sport. umutoza twaravuganye, umutoza bavuganye ntiyahindutse. Gukerererwa icyumweru bigiye kuba nabyo inkuru, keretse uvuga uti yavuze umutoza udahari. Communication. Umutoza barumvikanye, umutoza ntiyahindutse. Nabahaye shortlist hano y'abatoza batatu, mbabwira ko nyuma mbabwira ko uriya ari we ufite amahirwe, birangira ari nawe mutoza bamutangaje. Oya. Yarasinye, Oya. araza kuhagera. Akandi kantu nibutse. Communication y'uko ikipe nta bakinnyi ifite, izi ni communication. Ayo ni amakosa, ntabwo byari bikwiye. Njye message mfitiye Abudara, Gakwaya ntabwo yagombaga message mfitiye kubikora. Abudara na Gakwaya.